muri iki gitondo umuriro umuraka mu bice bitandukanye bikikije umujyi wa Sake. Reka twongere tubasuze inshuti bavandi mwese mujyema kubana natwe mu ruhererekane rw'amakuru ndetse n'ibindi biganiro bitandukanye tugenda tubagezaho. Amoro y'Imana akomeza abane namwe muri gahunda murimo zitandukanye. Turi mu gitondo cyo kuri uyu wa gatatu ni ku itariki ya 27 Werurwe 2024 aho tugiye kugaruka ku makuru akomeye arebana n'imirwano ikaze ikomeje kubera mu nkengero z'umujyi wa Sake. Ni mu gihe kandi M23 ikomeje guhangana bikomeye n'ibitero biri kugabwa na koalisiyo ya FARDC bigamije kuyisubiza inyuma, aho kuri ngo M23 nayo ikomeje kwihagararaho. Ku murongo wa telefoni turi kumwe n'imboni yacu iri mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo Bwana Mari Shukurana wagiye kutubwira uko bimeze ndetse n'umwuka uri ku kibuga cy'imirwano. Bwana Omar Shukurani waramutse neza? Yego, tudatinze turagira ngo tugeze update zijyanye n'imirwano iri kuba, by'umwihariko update zigezwe kuri isaha saa 5 isaha igezwe Kigali mu Rwanda. Kugeza ubu byifashe gute muri iyi mirwano yazindutse ba Bwana Mari Shukurani? Bo mu byukuru urebye ni ibintu bikomeje kuba bibi cyane by'umwihariko ku baturage batuye mu bice bitandukanye bya teritwari ya Mashishi. Ngira ngo urabizi ko ku munsi w'ejo nabwo imirwano yari imeze nabi mu bice bitandukanye, yaba ari za Nyange bikaba byaranarangiye umutwaro w'umujentura wigaruriye ako gace. Uyu munsi rero guhera ku isaha y'9 z'ijoro niko navuga, kubera yuko byagiye biba gake gake tukagira ngo ni ibintu bisanzwe cyangwa se ni wenda bazarendo bari gucika, ariko noneho kugeza kuri iyi saha rwambikanye ku rwego rwo hejuru mu nkengero z'umujyi wa Sake, urusasu ntabwo ruva mu matwi y'abaturage. Ubundi byatangiye gute Bwana Umari Shukurani? Bo ikiriho magingo aya ngaya amakuru nyine twamaze kumenya ntabwo nari namenye mu by'ukuri ukuntu ibintu bimeze, ariko byatangiye n'ubundi ari FARDC ndetse n'abagarendo bari muri biriya bice bya hafi yaho bagabye igitero n'ubundi ku mutwaro w'M23 ndetse no mu baturage. Gahunda rero akaba ari ugufungura imihanda ya Sasha Minova hariya nyine werekeza muri Bukavu, ngo niyo gahunda bafite. Ariko nyine ni ibintu ubona yuko n'ubundi ku rwego bigezeho umutwaro w'M23 mu by'ukuri bigaragara ko warangije no kubatsinda cyangwa se udashobora no gutuma n'iyi mihanda ifungurwa nk'uko abazarenga bo babishaka. Je, kugeza ubu ngubu ni nk'icyegombo cyagaragaye ku ruhande rwa koalisiyo ya FARDC nyuma y'uko M23 ifunze iyi mihanda yerekeza muri Sud Kivu? Urumva nyine n'igisirikare cy'igihugu ntabwo gifite uburenganzira bwo kujya mu bice byose ngo kihakontorore. Ibyo ngibyo ubwabyo ni igihombo gikomeye. Ikindi kandi nanone wenda ukurikije uburyo iyi ntambara imeze, ubu nta burenganzira bafite rwose bwo gukontorora ibice bitandukanye ndetse no kurwana nabyo, akaba ari ibintu biri kubagora cyane kubera yuko bisa naho babuze aho bahera urugamba. Yego, Bwana Mari Shukurani, kugeza ubu ngubu ni bande bari gufata iya mbere mu kuba bagaba ibitero? Ese kuba kugeza ubu ngubu kenshi umbwira ko wazarenze ariri kuba yajya ku rugamba kurusha FARDC, ni uko abasirikare FARDC bamaze gutakaza icyizere cyo gutsinda urugamba, ni uko wazarenze ari yibangamiwe no kubona M23 igenzura ibice? Ubundi mpamvu ni iyi? Urumva abazarendo ngira ngo urabizi ko nta birindiro bidasanzwe baba bafite, wenda babubakiwe cyangwa se nyine amakampu nyine mu by'ukuri agaragara. Akenshi na kenshi rero kubanza ku rugamba badivansinga ni uko usanga ibice bitandukanye baba bashaka guteramo urugamba, usanga abazarendo bamwe na bamwe bagiye banaherereye muri ibyo bice cyangwa se hafi yabyo, rero bikaba nko kubitwaza. Ariko nanone ntabwo watinda kuvuga yuko FARDC muri iyi minsi yanacitse intege ku rwego rwo hejuru bitewe n'ubutasi bukomeje kuyibamo, ikikanga gikomeye ku basirikare batoya ndetse n'abakuru, ku buryo n'ubundi ubona yuko morale iri hejuru kuri wazarenda ugereranyije na FARDC.
Yego mu mafoto maze kunyoherereza agaragaza uko byifashe ku mirongo y'imbere y'urugamba ndabona abasirikare ba Sadeke bo baparitse mu muhanda bameze nk'aho batari kurwana ibi byo bimeze gute kuki bo batari ku mirongo y'imbere y'urugamba bahagaritse imodoka mu muhanda bo ni kigaragaza nyine n'undi ko magingo y'angaye urugamba rwo guhangana n'umutwara w'umuvuntuwa bica naho rwabuzaho ruhekwa barimo baribaza ayo na mafoto yafashwe bakigerayo nyine babwira abazarendo ngo bigire imbere bo babuzaho bahera mu by'ukuri kuko ikigaragara urugamba baba bari kuburaho bahera kuko umutwaye umuventuro warangije kujya mu bice biri strategike ku buryo kubona aho wahera ugaba ibitero kuri uyu mutwari ibintu bigoye cyane. Yego kugeza ubu ngubu bivuze ko na Sadeke yaba iri gutinya kuba yahangana mu 23 mu buryo bwo kurwana wenda bakabazamo bakaza kuyobora bagagarara inyuma kuko ndabona uko bimeze kuri aya mafoto abari ku front line ndabona n'abazarendo ndetse n'abasirikare bake ba FARDC nuko Sadeke itinya urugamba shuwavuga ko ari mu by'ukuri ari burundu ariko urugamba rwo bari kurutinya ibyereranyije no kuri ibintu bimeze rwose. Yego kugeza ubu ngubu ni retandukaniro riri kuba muri imirwano iri kubera ngaha mu nkengero z'umujyi wa Sake bitandukanye n'ibyari bimaze iminsi biba itandukaniro ni irihe bwana Umar Shukrani bonavuga ko itandukaniro nta ryo ridasanzwe kubera yuko byose n'undi ni ukugerageza kwirukana umutwaro w'umuvuntuwa ndetse no kuyikura mu bice biri strategike ariko nta musaruro wenda birageraho ubwo icyo navuga wenda itandukaniro cyakoze ni uko bigaragara ko iyi mirwano byibura umutwaro w'umuventuro warangije kubona uburyo ntakuka bwo kurinda abaturage ku buryo abagipfa ntabwo ari benshi cyane. Yego abagipfa ntabwo ari benshi cyane ku birebana n'icyo iyi mirwano iri guhungabanya ku baturage ho byifashe gute bwana Umar Shukrani ese abaturage bari guhunga cyangwa kugeza ubu ngubu ntabwo biri gutuma benshi bava mu byabo urebye muri umujyi wa Sake n'ubundi hasigaye abaturage bake ku buryo baba bafite n'ubundi buryo bahunga orokayi cyangwa se batarenze uyu mujyi bitewe n'uburyo uri kavudi cyangwa se uba urinzwe ariko nanone ntabwo wavuga ngo bose bari mu mujyi indani ntabwo bashobora guhunga harimo n'abake n'ubundi bakiva mu bice bitandukanye n'ubundi by'uyu mujyi bagahunga bakerekeza mu bindi bice bifite umutekano. Yego ibi ni ibibaye kandi nyuma y'amasaha make umuventuri imaze kwigarura bimwe mu bice bitandukanye birimo Nyange ndetse n'imirwano ikomeye ku munsi w'ejo yabera yitwa Gatovu ubundi kugeza ubu ngubu ituze ryari ryamaze kugaruka muri aka gace ka Nyange cyangwa n'ubundi nawe umuventuri aracyahanganye n'ibitero Inyange urebye uyu munsi hashobora kuba hatuje niko navuga nubwo atari ibintu wenda wahereza amahirwe ijana ku ijana kuko igisirikare cya FARDC kiri ku gitutu cyo gukomeza kwambura ibice bitandukanye umutwaro w'umuventuro nubwo ukomeza n'ubundi kwigarurira ibi bice kurusha FARDC. Yego ni nk'ize mpinduka ziri kugaragara nyuma y'uko Nyange yigaruriwe n'umutwe wa M23 dore ko n'ubundi wari umaze iminsi tubwira ko hari amaze iminsi hagaragara ibikorwa n'abazarendo bibangamira aba baturage ese ni igiki cyaba cyahindutse ndavuga ku bijyanye n'uko abaturage bari bamerewe kiri wacyo umutwe wa M23 ugeze akenshi na kenshi binagaragazwa n'inama bakora bagahumuriza abaturage ahangaha muri Nyange nta nama iraba mu by'ukuri ariko barimo byibura kugaragaza yuko barindiye umutekano abaturage mu buryo bw'uko nyine n'ubundi guhungabana kwawo ari ibintu wenda bashobora kurwanya mu buryo bworoshye urebye aho umutwaye umuventu wawe ageze biba bitandukanye cyane rwose n'uko abazarendo biba bimwe. Yego mu makuru y'ejo ku mugoroba warambwiye ko M23 ndetse no mu gitondo wabigarutse urambwira uti M23 iri muri operasiyo yo kuba yasenya ndetse yakirukana FDL iri mu buryo bugaragara ibi byo bigeze bwana Umar Shukrani update zihari n'izi bo ikigaragara nanga n'ubundi mu bice bitandukanye n'ubundi muri Sake
no intambara iri kuba nawe ari ibice bitandukanye birimo umutwe wa FDR. Bigaragara rero yuko n'ubundi mu buryo M23 iri kurwanywa n'ubundi target ari ugukomeza kwirukana iyo mitwe yitwaje intwaro, ariko by'umwihariko uyu mutwe wa FDR ukomeza kurembya abaturage ndetse no kubabibamo injanga. Yego, abahunga bari bari guhungira Goma, bamwe bakaba banatangiye gukuramo impuzankano za gisirikare cyangwa se izo bari bambaye ku rugamba. Undi mu by'ukuri Goma ho ntabwo habagaragaye, wenda ntabwo haratangira kugaragara ibikorwa by'ubugizi bwa nabi yewe byaba ibujura cyangwa guhotera abaturage, nyuma yuko benshi mu bari ku rugamba bakomeje kuba bakirundi Goma mu buryo bwo guhunga. Urebye ni impungenge, dufite impungenge yuko biri bube, gusa wenda usibye no ku munsi w'ejo aho twabonaga umukobwa yamburwa ubusa mu muhanda akubitwa ndetse n'abapolisi bamurebera, ariko kuri uyu munsi ho nta gikorwa ndumva mu mujyi wa Goma kibasiye umuntu. Ariko byanga bikunda kuri aba barwanyi bo mu mutwe wa FDLR ntabwo babura amakosa rwose bakora by'impungenge zirahari. Yego, impungenge zirahari ku birebana n'urujya n'uruza muri ibi bice byasake, bivuze ko kuri ubu ngubu hamaze guhinduka aho imirwano nta muturage ukiri gukomeza gukora akazi ke. Bo baragakora ariko ni bakeya, ni bake ugeranyije n'uko byakagombye. Imisake yo bisa naho nyine yabaye ikiganiro byo nawe urabizi ko umunsi ku munsi tukubwira intambara hafi yawe, cyangwa se akenshi ugasanga ni Yego, Sadek yaje ku itariki ya 15 z'ukwezi kwa 12/2023, ariko kugeza ubu nta gace na kamwe irabasha kwambura M23. Ubundi kuri ngo abaturage bayivugaho iki bwana Mari Shukurani? Sadek yo urebye ni nka MONUSCO, aba bose ndabakomeje n'ubundi mu by'ukuri gufatwa n'abagambanyi cyane b'igihugu cyacu, kubera yuko nta musaruro udasanzwe batanga mu bundi mu buryo bwo kurwanya imitwe yitwaje intwaro, cyangwa se wenda kubungabunga no kugaragaza cyangwa kuzana umutekano muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Mbagi Mwanga Sadek nayo ndakubwira yuko n'ubundi nawe utandukaniwe n'ubundi ni MONUSCO, ndetse kandi kukomeza gushyigikira imitwe yitwaje intwaro, ahubwo tukabona yuko bizaduteza ibyago byo guhora mu ntambara. Yego, kugeza ubu ngubu umunsi ku munsi isaha ku yindi bigenda bikorwa, ndetse binavugwa ko Tshisekedi yashyize imbere abazalendo. Ese mu by'ukuri ubona ari igice abazalendo baba barahinduye kuri imirwano imaze iminsi iri kuba? Ndatekereza umusaruro w'intambara buriya navuga yuko wakabaye ugaragazwa wenda aho ku ruhande rw'igisigaye cya FARDC n'abagifasha, navuga yuko wakabaye ugaragazwa wenda no kwinjiza mu bice bitandukanye abo basirikare, ariko bakagira akamaro ko kugarura ibice wenda byigaruriye n'iyo mitwe yitwaje intwaro, cyangwa se kugarura amahoro mu bice bitandukanye. Iyo wazalendo rero mu by'ukuri nakubwira yuko nta musaruro udasanzwe, kuko ntiyigeze ifasha wenda FARDC kwigarurira ibice, ntiyigeze ifasha FARDC kubungabunga umutekano w'abaturage, ahubwo aho abaturage bageze aho wazalendo igeze abaturage barahunga, kandi ubwoba bukaba bwinshi bakibwa bikagenda guta ibintu bibi gusa. Nta musaruro udasanzwe ngewe nabona wa wazalendo muri iyi ntambara, ahubwo igikomeje kubaho ni ibyago ikomeza guteza, kuko nk'ubu ngubu FARDC biravuga yuko yanakomeje no kugurisha intwaro, kandi abo bagurisha intwaro n'abazalendo urabizi ko bazigurisha, barazigurisha rero mu basivili. Ibyo byose ni ibikomeza rero guteza. Yego, reka tujye n'ubundi muri quartier iri kuberamo imirwano. Ibice bya Nyange byabisobanuye iki ku bari kubigenzura? Ndavuga muri imirwano ikomeye imaze igihe iri guza M23 ndetse na FARDC, uwabigira ubugenzuzi bwuzuye ni igihe bishobora kumufasha kuri urugamba bwa Mari Shukurani?
urumva ni bice bya nyanje ni bice n'ubundi bishobora gutanga uburenganzira ku bindi bice bitandukanye byo muri Kivu y'Amajyaruguru kubera yuko n'ahantu hagiye hari n'imisozi miremire ishobora kwambukiranya byibura na teritwari ebyiri kufite imbunda yaba ari nini igihe waba uri hejuru y'iyo misozi kandi ikindi nanone ibibaya byayo ni ibibaya bigiye birimo ibikorwa by'ubuhinzi ibikorwa by'ubworozi ku buryo n'ubundi wabikontorora nubwo wenda kuri izi mpande zihanganye wenda usibye n'abazarendo wabikontorora baramutse bashyize n'abazarendo wenda ni urugero ubwo urabyumva imisoro ni uguhita batangira kwishyirira mu bifu byabo kuri abo baturage bahatuye bitewe n'ibyo bikorwa remezo byabo bihaherereye rero ni ahantu mu by'ukuri wavuga hari sitarategike ariko nanone hari n'ahantu ngengabukungu. Yego mu bindi wambwiye Bwana Omar Shukrani wambwiye uti imirwano iri kuba Sadec kuri ngo iri kurwana nk'abiyahura bitewe n'uko bashyizweho igitutu gikomeye na FRDC urambwira uti bababwiye bati mwaje muvuga ko muje kudufasha imirwano none mwanze kuyijyamo ni muzinduke muke ku rugamba mudukize mu 23 kugeza ubu ngo kuba Sadec irwana nk'aho yashyizweho igitugu cyangwa se bayihase nk'uko wabimbwiye byaba wenda biri buze kuba byatanga umusaruro kuri ko ari FRDC. Urumva ni ibintu bigoye cyane kubera ko mu biri gukorwa magingo aya ngaya igisirikare cya FARDC gishyirwaho igitutu na guverinoma kugira ngo ubwo wenda twahita tunasimbukira kuri ibi bibazo bikomeye aho abasirikare benshi bari gushinzwa uburiganya abandi bari gushinzwa ubugambanyi abandi bakaba bari gushinzwa gutanga igihugu ibyo rero aba ngaba bari mu bufasha na FARDC nibo bari kuryozwa FARDC irashyirwaho igitutu abayobozi ba FARDC nabo bagashyira igitutu kubafasha urugamba iki gisirikare bimwe n'ubundi cya FARDC urebye navuga yuko ari nako urugamba rumwe. Yego ubundi reka twinjire ku bijyanye n'ubwo buriganya buri kuvugwa muri FARDC ndo buriganya buteye gute se buhuriye n'imirwano ikaze imaze iminsi iri kuba. Urebye ibikomeje kuba byo ni byinshi hari abagiye bafatirwa ku rugamba hari abagiye bafatirwa mu mabiro y'abatandukanye ngira ngo ibyo ngibyo by'urabizi hari abari gucirwa imanza hano muri Kivu y'Amajyaruguru by'umwihariko urukiko rw'i Goma hari abarangije koherezwa ikinshasa ejo bundi Kende akaba yaranabivuze ko hari abagiye gukomeza koherezwa ikinshasa bitewe n'uburemere bw'ibyo bagiye bakora buri ko noneho biragaragara yuko FARDC yimuriye nono navuga yuko n'ibijyanye no gukurikirana ibyo byaha nono mu bubiko bwa gisirikare i Goma aho urukiko rukuru rwa gisirikare rwatangiye imirimo yarwo yo gushaka nyine n'ubundi abakomeza kugira ibyaha ku munsi waje kuri 20 ububiko uvuga ni magaziniye cyangwa se stoke babikamo ibikoresho wenda bakaza gucekinga bakareba ko bitabyaranyerejwe. Yego ububiko nubwo ariko noneho akaba na amafinansi muri rusange mu bijyanye n'amafaranga byose biri gukurikirana harimo rero ngo harakekwa ko ngira ngo nakubwiye yuko hari abasirikare ba FARDC batakibona imishahara yabo cyangwa se bamwe batakibona imishahara yuzuye. Yego. Alo? Ndakumva Omar. Barakora iperereza ku bijyanye n'ibindi byo kunyereza amafaranga yaragenewe guhemba abasirikare mu bice bitandukanye ndetse na za ruswa zitandukanye zakomeje kugenda zigaragara n'ubundi muri finance cyangwa se mu gisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Rero bumva ni ibintu mu by'ukuri bitoroshye cyane cyane bikomeje kwitabwaho byagaragaye yuko bikomeye cyane ni ku bugenzuzi bw'ibijyanye no mu karere ka 34 ka gisirikare nako hagiye hagaragara uburiganya bukomeye cyane ndetse na ruswa yo ku rwego rwo hejuru rero bumva ibyo ngibyo bihuje n'abari gucirwa imanza byo ku rugamba urumva nta cyiciro na kimwe kitari kugerwaho muri gisirikare cya FARDC bose barimo baratungwa yaba ari abayobora yaba ari abayobozi yaba ari abayoborwa bose ntabwo
nuzi kuri bamerewe neza rero nico gituko kiri guhita kijyaho ku ngabo za Sadeke ingabo z'Abarundi aba bacancuro batandukanye ndetse n'abazarendo rimwe na rimwe bita binatangira gutangiza y'amakimbirano ujya uhora wumva yego bwana Omar shukrani reka dusore zanga tugushimire cyane ugukomeza tubera imboni ugende tugezaho n'izindi updates z'amakuru mashya arabagezweho ku mirongo y'imbere y'urugamba murakoze murakoze.